Mara imbere yaho reka tubanze dutega amatwi mugenzi wacu Aloys Bigirimana dushikiriza amakuru yo hirya no hino ku isa dufitiye muri aka kanya. Aloys urakoze Fidel. Umugambwe Chadema utavuga rumwe n'ubutegetsi muri Tanzania kuri wa kabiri waragenye Tundu Lissu wazohangane na John Pombe Magufuli mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu kwezi kw'icumi. Lissu yacitse ku icumu arashwe inshuro 16 n'abashaka kumugandagura mu mwaka w'2017 yahoze kandi ari icegera cy'umukuru w'umugambwe Chadema. Yatashe mu gihugu mu kwezi guhetse avuye mu Bubiligi aho yari amaze imyaka ibiri yarahungiye. Abatavuganwe n'ubutegetsi bavuga kandi ko bafise ubwoba ko amatora azoba mu cyuka cy'iterabwoba no kubahohotera. Basaba kandi ishingwa ry'umugwi ujejwe amatora wigenga by'ukuri. Abategetsi muri Libani bavuga ko abantu bashika 60 bafuye inyuma y'iturika no kwaka rya kimwe mu bice by'ikivugo cyo ku murwa mukuru Beirute ejo ku munsi wa kabiri. Umushyikirangaji w'amagara y'abantu Hamad Hassan yavuze ko abandi bantu barenga 2,500 bakomeretse muri iyo mpanuka yononye ibitari bike muri icyo gisagara. Umutegetsi muri Israeli yaciye avuga ko Israeli ataruhara ifise muri ibyo byabaye. Imigenderanire hagati ya Israeli na Libani ntako yifashe kubera umuhari w'iterabwoba wa Hezbollah ufise ibirindiro ku rubibe na Israeli wama wahungabanije umutekano muri Israeli. Umushikiranganji wa mbere wa Libani yatangaje umunsi wa gatatu ko ari umunsi w'ikigandaro. Icyatumye iryo sanganya riba ntikiramenyekana. Perezidansi ya Amerika ivuga ko Perezida Donald Trump yamenyeshejwe ibyabaye kandi babandanya gukurikiranira hafi ingane biriko biragenda. Washington, Ijwi rya Amerika. Muri Libya indorerezi imva makungu zarateye impungenge n'ubwiyunge hagati y'abacangero b'Uburusiya hamwe n'abarwanya leta ya Libya. Bavuga ko batuma ubuzima bw'abanyalibya bujya mu kaga kandi bituma intambara muri Libya ziyongera. Mu ndwi iheze abasirikare bo ku ruhande rwa General Khalifa Haftar baravuye ku nkengera za Tripoli. Abasivile bariko barasubira mu mazu yabo inyuma yo guhunga intambara bariko bicwa n'ibyo bisasu byatezwe mu kuzimu. Raporo ya ONU yo ku itariki ya 13 z'ukwezi kw'indwi guheze ivuga ko ibyo bisasu bimaze kwica abanyagihugu 52 na 96 bakomeretse mu manuko bwa Tripoli. Izo ndorerezi zivuga ko zifise ubwoba ko Uburusiya hamwe n'abashyigikiye abarwanya leta ya Libya bashobora gukora igitero gikomeye cyo kwigarurira Tripoli mu bihe biri imbere. Impande zitacana uwaka muri Yemen ziri mu biganiro bigamije gufundika amasezerano yo guhanahana abanyororo byashyikirijwe n'umutegetsi wo mu ishyirahamwe mpuzamakungu ritabara imbabare ariryo Croix Rouge. Leta ya Yemen yemewe n'amakungu ifashwe mu mugongo n'urunani mpuzamakungu rurongowe na Arabia Saudite kuva mu 2016 iri mu ntambara n'abaroberi b'abahuti kuva bafashe umurwa mukuru Sana mu 2014. Izo mpande uko ari zibiri zarahanye abanyororo ariko uruhande rumwe rumwe rubandanye ruvuga ko rugifise ibihumbi by'abanyororo mu busho. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yavuze ko abasirikare ba Amerika bari muri Afghanistan gushika mu kwezi kwa 11 uyu mwaka bazoba bagabanijwe gushika ku 400,000 cyangwa 500,000. Perezida yanse gutomora igihe nyezina iyo ngingo izotangura gushirwa mu ngiro ariko yemeje ko bizotangura vuba. Abasirikare ba Amerika batanguye kugabanywa inyuma y'aho Leta ya Trump itereye umukono ku masezerano y'amahoro n'abatalibani mu kwezi kwa kabiri. Ayo masezerano agamije kurangiza intambara y'imyaka 19 Amerika imazemwo irwana muri Afghanistan. Amerika imaze kugabanya abasirikare bayo muri icyo gihugu kuva ku 13,000 gushika ku 8,600 kandi imaze kuva mu makamba 5 y'igisirikare cya Afghanistan. Ayo masezerano asaba abanyamerika hamwe n'abanyamahanga bose bacuditse kuzoba bavuye muri icyo gihugu mu kwezi kw'indwi umwaka w'2021. Abatalibani basabwa kwiyemeza ko Afghanistani itazongera kuba icumbi ry'abakora iterabwoba mpuzamakungu. Sigasira umuco w'ikinyarwanda muri iki gihe by'umwihariko mu rubyiruko rukoresha ikoranabuhanga rya murandasi biragenda birushaho gukomera.
nta kindi gihe ikwirakwira ry'imico itandukanye mu mahanga ryigeze ryoroha kurusha uko bimeze ubu ngubu. Imbuga nkoranyambaga zirakwirakwiza amashusho y'indirimbo n'imbyino zinyuranye zigaragaramo abantu bafite imyambarire itandukanye n'iyo hambere. Imyitwarire n'imivugire nayo kandi nuko. Byose bihinduka hakurikijwe ibifatwa nk'ibigezweho cyangwa ibyagisirimu. Muri iki gihe ibintu byafatwaga nk'amahano mu bihe byo hambere biragenda byemerwa buhoro buhoro. Si ukwemerwa kundi ariko uretse kumenyerwa bigafatwa nk'ibisanzwe kubera ko bigaragara kenshi ihenshi kuri benshi. Nubwo amategeko n'imyigishirize gakondo bigihanyanyaza mu kugerageza kubuza ibifatwa nk'ibibangamiye imyitwarire y'umuco wa Kinyarwanda, bigaragara ko iterambere rigendanye n'ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga ryazanye n'ikwirakwira ridasanzwe mu ihanahana ry'amakuru ku bazikoresha. Ibikubiye muri ayo makuru kandi ntibyoroshye kubishungura kuko bigenda uko byakabaye. Ibi byatumye isi yose imera nk'iguwe gitumu n'igisa n'inkubiri y'impinduramatwara mu myitwarire by'umwihariko mu rubyiruko. Imyambarire, imivugire, imigenzereze itandukanye byose bigenda byigana ibyo muri Amerika n'Uburayi bifatwa nk'urugero rw'iterambere bigaragara hirya no hino mu bihugu byo ku isi n'u Rwanda rurimo. Kandi kubisakaza biroroshye kuko iterambere ryoroheje uburyo bwo gusakaza amakuru. Hashize iminsi mike urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB rutaye muri yombi abakobwa bane bakurikiranyweho gushyira amashusho y'urukoza soni ku mbuga nkoranyambaga. Hari abatagera ku rugero nk'urwabo ku buryo bakurikiranwa ariko ugasanga bigenda bisatiraho. Byose bikagaragaza ko iterambere ryo gusangira amashusho n'amafoto ku buryo bworoshye kuva ku mpera y'isi kugeza ku yindi bigenda bibera ibibazo by'inzitane abasigasira ubusugire bwa zimwe mu nkingi z'umuco. Ahazazaho umuco w'u Rwanda haragana he? Urubyiruko rw'u Rwanda ruzahonoka inkubiri y'ikwirakwira ry'imico y'amahanga? Rushobora rute se gushungura ngo rugumane ibyiza rwimire ibibi? Abaruyoboye mu Rwanda bari migabo ki kuri iki kibazo kigaragara ku isi hose? Ibibazo n'ibindi nibyo byatumye ntumira Bwana Modeste Nsanzabaganwa, umuyobozi mukuru w'ishami ry'ururimi mu nteko nyarwanda y'ururimi n'umuco, ngo asangize ibitekerezo bye abakurikiye ikiganiro muri Isanga cy'uyu munsi. Nabanje kumubaza uko abonaho urubyiruko rw'u Rwanda rugana muri iki gihe. Abana urubyiruko bafatwa mu mitego ibiri. Ibiri y'ingufu kandi yunga yungikanyije. Umutego wa mbere ni uko buriya bahanga amaso cyane hanze kuko ibintu byinshi by'ikoranabuhanga biza hanze, imyambaro, inkweto bazikoresha, imodoka ya murandasi, mbese ibintu byinshi bakoresha ubwo ndetse n'iyo bagiye mu ishuri bitabo bigamo usanga kenshi na kenshi iyo ari ibyandikiwe hanze, ururimi bakoresha usanga kenshi ari ururimi rwo hanze. Ugasanga rero bazi umutego wo gutekereza ko ibivuye hanze biba ari byiza buriya ntacyo biba bitwaye, naho bigaragara ko biba bisigaye umuco bihabanye n'umuco n'inyigisho n'ubwo babaho, ariko kenshi usanga bafata nk'aho ari ibintu byiza ntacyo bitwaye kuko bivuye hanze, aho tuvoma ikoranabuhanga, aho tuvoma ubumenyi, buriya ntacyo bitwaye. Uwo ni umutego w'abantu bakiri bato batarabiye gushishoza cyane. Umutego wa kabiri ni uko biza bihuye n'imyaka bagezemo, imyaka aho ubwenge bwabo n'umutima ni bakishakisha bashaka no kumenya ibyo bintu ni ibiki, bigenda bite, bikorwa bite, bimera bite, ugasanga rero bihuye n'imyaka yabo. Nanone ubungubu wa mutego uvuga ngo reka dushakishe ubwo we biriya bishyira ku mbuga nkoranyambaga ngo ndaje bitwaye yabishyire cy'abasazi n'ibyo mwari batubwigisha mu ishuri ni bikeya, reka twishakire ibindi bidasanga ubwabo. Nyuma y'uwo mutego ukeka ko ibiciye kuri murandasi, ibiciye ku mbuga nkoranyambaga byose aba ari byiza, ni kwa kundi burya uzarebe rero nk'umuturage
ikiryo cyikuri radio bindi nyibaza ko cyakora kibi ako kandi mu bwenge bw'umwinjire ye n'icyacyo kuri radio byavuye radio z'ubuvivi n'ubwo ko bwacu rero byacyaye kuri internet itwaye n'amanda itwaye uje n'ibyiza ariko n'ubwo ni ibintu bigoye cyane ikaba ari ibintu by'ingaruka zikomeye dore ko yandika mu kintu igaragara nuko yaratangiye akabyinjana akinjana abantu iyo yandika umusore akinjana kwambara ubusa abantu akinjana kuko kwambara utundi tuntu tugufi cyane ikaramu zabo no mu mafilimi cyangwa se mu YouTube n'ahandi aka kwiyandika uko bishakiye kwivugisha uko bishakiye kwiyerekana uko bishakiye iyo bitangaza rwose iyo n'umwana w'umunyarwanda aririmba ugasanga ifite ibyiza agasanga arimo afite impano ariko urizunze usanga yavuye ibyo neza neza ubona abona kuri televiziyo uko kuri we cyacyo kuri televiziyo gisuye n'ikiganza cyakora dufite nk'ikibazo gikomeye ubigereranyije n'umuco w'u Rwanda ibyo bintu abantu bigeze kubijyaho impaka hambere ku mbuga nkoranyambaga bamwe bavuga bati reka nta mukobwa wo kwambara imyenda migufi bikabije ngo agaragaze ibibero cyangwa se agaragaze bimwe mu bice by'igituza abandi bati nyamara ariko ubwo mukavuga ibyo ngibyo nta hantu umuco w'ikinyarwanda utegeka cyangwa se ubuza imyambarire nk'iyo ngiyo bati ndetse ari byo hambere abanyarwandakazi wasangaga bana b'inkumi hejuru batambara bambaye ubusa kandi bati ndetse ari byo n'amashabure barayambaraga kandi ishabure yagaragazaga ibibero byose uko byakabaye ndetse ntihaburemo n'abambara ubusa nuko noneho bakavuga bati nta hantu umuco w'ikinyarwanda ubuza kwambara ibintu bigufi nuko hasa n'ahavutse ibintu by'impaka mu kuri icyo kibazo. Tugize Imana uyu munsi urahari, ubundi umuco w'ikinyarwanda uvuga iki ku bintu byo kwambara imyenda migufi wenda igaragaza ibibero ku bakobwa cyangwa se igice cy'igituza? Ikintu cyo kwambara ubusa si ikintu cyo gushyikirwa na mba, ni ikintu cyo kwambara abantu bashaka rero ibisobanuro bidafashe ibishingiye nk'aho ngo kera gukera kuko abantu batambaraga batangira kwambara maze kuba umugore cyangwa se inkumi cyangwa se umusore ngo abantu ntibambaraga ku bitu ntacyo bitwaye no kutambara kuko ngo na kera umuco w'abanyarwanda bari bambara. Umuco urakura ukagenda uhuzwa n'ibihe ariko nanone udataye ireme udataye intima yawo intima ni wayo mukira yawo rero kuvuga ko ngo kera kibandaga kubera ko ikoranabuhanga ryari ritarasakara kugira ngo umwambaro uboneke vuba uzi akazi karimo kugira ngo uzaka n'impuzu ufata igishwa cy'igiti uzagikuremo umwenda wambara wari umurimo ukomeye cyane ufata iminsi y'ikoranabuhanga byinshi byari bitaranazamuka ariko byari bigoye kubona umwenda wawe ntabwo rero byari ngombwa ko abantu bakabona kiyambara ariko bikenewe n'ubundi imvune irimo ingende cyane ariko nyuma y'aho tuba amasoko agiye imyenda ikaza abantu bakayobora ku buryo bworoshye ukajya mu isoko ako kanya ugahita uhuguza itwambara ibyo abantu batangiye gufata gahunda yo kwambara. Aho tugeze rero kwambara ubusa uvuga ko na kera ntibambaraga ubusa nyuma y'imyaka myinshi cyane kandi ku buryo butari bwo
none zuko kira twabaga mu yame kati y'ati ese tugashyiramo n'imyenda birimo na bimwe abatafite abikurangi kugira ngo agire birani ikikijije ikambere abantu bakaba batyo twavuga ngo na kera niko ushobora kuza babagaho ngo reka dusubire none dusubire mu nzu za nyakatsi twiriwe no kuri ibintu byacu umunsi urakura ugahuza n'iterambere ariko nanone utakaze byaremeremezo byawo byaremeremezo ni ibintu by'imyambarire byaremeremezo by'umunyarwanda umuco w'umunyarwanda ku munyarwanda ambara wikwiye ibyo byo remezo uko wambara wambara kwambara amapantaro yakwambara ambara wikwiye kandi wiyubashye mu myambarire yawe nicyo gituma ubu kera kubona umugore utambaye mu gituza ntacyo byazi rwose kera ariko uyu munsi ubonye umuntu w'umubyeyi cyangwa umugore agenda atambaye mu gituza navutse ariko hari nta kibazo afite byaba umutekereze ko afite ikibazo kidasanzwe ndetse rero umuntu ugiye guhuzwa n'igihe ntabwo twavuga ngo dusubire inyuma kugira ngo kera byose umuntu ko icyo gihe byari byiza bigomba kuba byiza n'ubu byari byiza icyo gihe uyu munsi bishobora kuba bitakiri byiza kuko ibiri byiza uyu munsi ejo bishobora kuba bitakiri byiza ni ukugenda abantu bajyana n'igihe kandi begamira ku muco wambare umwambaro bakwambara ijipo bakunze cyangwa se ab'igitsina gore bakwambaye ipantaro bakwambara imyenda ya kinyarwanda bahambare wikwiye niyo shusho y'umunyarwandakazi dushaka yaba mugabo nuko wikwize niyo shusho y'umunyarwanda iboneye hari uko nari nyine wumva iyo zakurikiranaga ashaka ibisobanuro ibintu byigeze kubaho akumva ko ibintu biramba bigakomeza kubaho iteka ryose bigakomeza kubaho n'umuco wa kagari ibintu birahinduka kugira ngo byari kwihuta n'igihe ariko izina ryacu ntituriteze icyo izi niba bishubije byose yego rwose uranshubije hari ikindi kibazo cyo kuvuga bati ibi bintu birimo biraba ku isi hose ntabwo ari u Rwanda kandi urubyiruko rw'u Rwanda ntabwo ruri mu kato ngo tuvuge ngo ntabwo ruzabona ibibera ku isi hose ni ibintu birimo kuba ahantu hose urubyiruko rw'ahantu hatandukanye niko rumeze niko rwambara niko rubyina niko ndetse rimwe na rimwe n'imvugo zigenda zicuyurwa n'indimi z'amahanga ntabwo twavuga yuko u Rwanda ari umwihariko warwo ni igihe cyagereye isi none kuba ari ukunguku bimeze urubyiruko rw'u Rwanda ruramutse ruvuze ngo reka ibingibi tubyihorere twe tugumane ibyacu tubona ko rwasigara mu kato rugasigara rwonyine mu gihe isi yo ikomeza gutera imbere ibyo byo murabivugaho iki biragenda bicikacika amagambo amwe n'insinga ariko n'ubundi igitekerezo rusange ndetse hirya no hino yuko bimeze kuko twe tutabikora n'ibitabikora turagaragara nk'abantu batazi kujyana n'ibigenze ikibazo yacyumvise neza yego rwose harimo kutashishoza no kwibeshya cyane gufata ibintu vuba na vuba ubutepfuri ko yakoze n'ubugeni ko yakoze nanjye ngomba kwihuta gutyo harimo kudashishoza buriya kuko iyo ugana n'urubyiruko ukarusobanurira hari aho bajya bakumva yego rimwe na rimwe byose ibikorwa byo wababwiye cyangwa mubise ariko n'ubwenge biba byinshi hari ubungubu mu bihe tugezemo nibyo kugurira hirya no hino wenda abantu ubu rero izuba ryavuye
ya kuruhujio abantu bakecuru abaza abana bacha na kundi leo usiku yako ashuru kundi kisanga ndeze aho bari ni kibinawe ndani ngo hari nyago umubiri wa ukwemera kwambara umwenda yego ariko kigeze kwakunyeki komeza ndakumva rwose Aje tuvaje kuchari kuchini na jiza, kwenye miaka wa huzi waja huo ndo ya huo kuchini ni mmo yata mikaje, ina kuwa kumi mo la mikuja makote, jinsi mikada na mkuu kujira kuhiengi, kwenye hafi ya ndani ya kafiri kwa kwa basha, kwa kwa kujira tu kwa kwa duro kwa mbele ya na. Je suis un peu plus de temps. Ibyaha bihugu ibyaha bice by'isi bitagiye bisakuma nk'uko bizakuma iba abandi bagumye ku muco wabo ibyaha byambaje yabo kuyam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 
abatwumva muri muri Kenya namwe mugahamagara kuri guteranya kabiri gatanu kane kabiri ubusa gatanu kabiri icenda gatatu kabiri icenda kane. Kuri mwe mutwumva muherereye muri Amerika muhamagara kuri guteranya rimwe gatatu gatanu rimwe icenda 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 gatanu rimwe umunani gatanu. Ijwi rya Amerika ryongeye kubashimira kuba mudahengeshanya kuryumviriza. Ijwi rya Amerika ni radio yanyu. Dutangire mwavuze ku cyo mwise imitego yo mu bwoko bubiri urubyiruko rugwamo cyangwa se wenda abandi bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga bagwamo, murabona hakorwa iki kugira ngo iyo mitego abantu be kuyigwamo bashobore kuyisimbuka batayiguyemo kandi bakomeze gukoresha ikoranabuhanga ry'imbuga nkoranyambaga n'ibindi bikenerwa bataguye muri iyo mitego, hakorwa iki? Hari ikintu ugomba kwemera. Biriya ikoranabuhanga rirasimbuka cyane, riragurumo ntitwica isi yose. Kuri kumira rero ni ikintu kitoroshye na busa, kugira ngo uzakumire amakuru cyangwa amakuru ari mu magambo ari mu bishushanyo ari muki acicikana ku mbuga nkoranyambaga n'ikoranabuhanga rigenda ryiyongera umunsi ku munsi, ntabwo si ikintu cyoroshye. Ahubwo indi nzira ya guhangana nabyo ni ukugaruka inyuma nyine tukagaruka ku mutwe. Bijibo biraboneka, abana barara bireba, niyo tudahari burya ibyo tubona ibyo dukeka ko bazi si byo mu by'ukuri, bazi byinshi kurusha ibyo dukeka, baravuga byinshi kurusha ibyo tukeka ko babona. Abantu ngo byinshi banakora byinshi kurusha ibyo twebwe dushobora kugira. Rero imwe mu nzira nziza byose birafata ibyo koranabuhanga tuvuga gutuza mu bintu bitari byo bitari byumve ugereranyije n'umuco wacu, ariko bijyana nawe n'iterambere tuba turimo. Tujya mu ishuri abantu bakagera kuri ibyo byinshi ku buryo bworoshye, kandi ntitwabuze kujya mu ishuri, bagomba kwiga bagatera imbere, nicyo cyerekezo twiga. Ariko rero guhangana nabyo n'ibyo bintu biba byisuka mu muco wacu kandi ntiwonona cyane cyane mu rubyiruko, kugira ngo ni ukugatinda nanone kwiyegereza abana bacu tunabegereza n'umuco uri kudasa. Ikibazo kiriho ubu ngubu ureba mu rubyiruko rwacu, uburyo dukoramo, uburyo twigishamo abana bacu, uburyo dushaka kubateza imbere biciye mu buhanga, ikoranabuhanga, ibyo biga, ubumenyi biga, ntiburamuga kubera ko dusa n'abarungutse. Turarunguka tugafata umwana umuganga w'umwana 90% akaba ari intambwe yacu, akaba ari umbabare yasohoreye n'intekerezo ya kinyarwanda. Oye, nta kibazo rwose, nta kibazo, komeza. Umwana rero 90% yari umwanya w'umwana tukawuharira abandi, azimvigisa tukamutegura uko twamwambika, twagira imana tukamuranya icyayi, twagira imana tukabona afite amakayi yuzuye, twagira imana tukabona yarangije wa mukuru barimo muhari, tukamuhereje, twagira imana tukabona agiye umunsi mukuru, tukagira umunsi mukuru akirirwaho, akirirwa iyo turayi tugiye ko agiye kwiga, hari ibyo bari kubahura nabyo, umwarimu afite ibihumbi mirongo itanu mirongo itandatu ntabwo yakwita kuri umwana buri munota ngo bizashoboke.
akamara y'umunsi akaze no kumugoroba arushye afite n'umukoroba mwarimu tukiye kumufasha gukora umukoroba turi gushyitora sinzira arashonje mukamugaburira yagiye twagira imana akaba akiri imana tukamuhagira ubwo akarunduka ntari kuryama wumve umwana imyaka ibiri itatu ine icumi umwana ntiyabicitse kugira ngo tuzamugarure biraguye ibyo mwana ni ibyo ngibi iterambere dushaka ni byiza turi kuza rizatugeza kuri byinshi ariko tujye tuzitegeza iterambere dutekereze n'abana bacu dutekereze n'ibyo turimo guha abana bacu umwana usanga nta mwanya tugifite wo kuganira n'abana nta mwanya tugifite n'ibyo yabonye aho nko kuri za murandasi ayutube n'ibindi byose bituruka buri munsi ntitubona n'umwanya wo kumuganiriza kuko buriya tumwegereye hari ibintu byinshi yatubwiye hari ibibazo byinshi afite mu mutwe ariko yabuze uwo abwira kubera ko nta mwanya tumufitiye ibintu byo kwiga amasomo yuzuye umutwe we nta wundi mwanya tugifite wo kuganira nawe ngo atubwire uko abibona atubwire uko abyumva atubaze n'ibibazo yibaza atabona umusubizo mu kubaka n'ubushakashatsi bangana badafite ibisubizo bihamye n'umuntu rero aragenda atakara ajya mu myaka cumi n'umunani ari umuntu wari uzi aho umushaka nawe nawe kwambara ubusa bw'ibyo amenyereye iyo amenyereye kubona kuri televiziyo kuza ko kuri za mwana z'ibyo ngizo nawe arashaka kubikora ugasanga abana bari mu mutara rwose imyaka cumi n'umunani cumi n'icyenda ntawe ubutinda mu bwaraje ntawe ubiki ugasanga rwose umwana yari ucitse rero aho ngaho hari ikibazo dukwiye gutekerezaho ubundi uburezi duha abana bacu ni bwiza kuko tugomba kubishimangira abantu bazi ubwenge bagahangana n'abandi bo mu rwego rw'isi mpuzamahanga bose bakajya ku rwego rwiza rushimishije kimwe n'abandi ariko ntitwibagirwe ko aho hose uzageze yaba umuhanga mu byinshi yaba umuganga kaminuza yaba umuhanga muri iki ngiki ariko ibyo mbere na mbere hari umuganga aho hantu turahawe ubushakishi ntabwo tuhagera ariko tugomba kwakira imbaraga hakaba umuganga mbere na mbere ubuhanga bwe bukaza nyuma hari umuhanga w'umunyarwanda bifite agaciro gakomeye kurusha uko waba umuhanga atabitabitse umuhanga niba yarize n'ubwongereza cyangwa muri amerika cyangwa muri australia ntazaba umudereva w'indege wenda tuvuge dufate udukiyoke tw'ibikikije tw'itangazo cyane ntazaba umudereva w'indege w'umusitari ntabwo ari umusaruro w'ubutaka bw'impunzi kuko umuturage wayo ni umurego mwiza ariko ibindi bye biramureba abantu bari baratakakuriza gutakakuriza ndetse bakunze ariko niba atunze kuba umunyarwanda mbere na mbere abantu bari bafite uriya muntu afite ikimuranga afite abantu umudereva wacu umuganga wacu umuntu inzobere yacu mu buhinzi inzobere yacu mu ikoranabuhanga ariko hari ikintu kimuranga kindi kitari cyane ako kantu karamufasha kuko hari kandi umuntu ukuru w'umunyarwanda mbere na mbere rero ntabwo kirahagera tugomba kubashyira imbaraga zikomeye cyane imbaraga nyinshi ubwo nagiye mu mashuri natandukiye wenda ariko ni ngombwa kuko urwanda ruri mu bwoko bwa kigali nta mwana w'imbwekirane ngo bose bajya mu ishuri niba bose bajya mu ishuri rero niba bose bagomba kujya mu ishuri ntidushake imbaraga z'uko bajye mu ishuri ari abanyarwanda bagaruke bajye bajyane mu rugo ari abanyarwanda
ukicho na zingi ki harawa nzima kani ndivyo ndiyo hapa ni chini ya ariko rero buriye nanone hari gihe ngira ngo biterwa nuko rimwe na rimwe umwana yavuze wenda nkuru rimirwa amahanga yabicyongereza cyangwa igifaransa akagira ibyago akagira cyavugamo nabi usanga bagenzi be bamuseka bati numuswa bityo rero ababyeyi bakanga ko umwana wabo abumuswa bakagerageza niyo ari mu rugo kumuvugisha muri izo ndimi kugira ngo azitore azimenyere sinemenye nabyo icyo kizima kiri mu byo nuko koko niba yiga igifaransa cyangwa icyongereza agomba kukimenya ku buryo amasomo bamuha atamucika buri cyo ariko buriya nuko wenda abantu batari bafite bakuru ahagije kuri ku mikoreshereze y'indimi ubushakashatsi bwakozwe kandi n'abantu benshi bahuriraho nuko umwana yabanje kwiga mbere na mbere ururimi rwe kavukire rwa nyina rwa se na nyina akaza kugerekaho izindi ndimi ibiza kuza muri izo ndimi abyumva cyane kurusha wa mwana utaragize amahirwe yo kumenya ururimi rwe kavukire n'izindi ndimi zizakunze nyuma azimenye cyane
ari kuri bwihuse kurusha wa mwana utaranirwa n'umwuka w'Imana ari bimwe byabumbika ngo ajya kwinda tumwe yego muvuze komeza mukanya nda icyo naringiye kuvuga ndagikomereza ukomeza aho warugeze kuko iyo yize ibintu bye kabukiri imbere agazinda neza akiyo kamugisha sadimwe be abafite ya byubakiye n'indi mitwe ayifite ari ngi umusingi izindi ziza kuza yumva vuna mu bitandukanye iyo yaje ku menye neza iri muri jeni kwanje bishyarwanda n'ibindi bintu byaje hafi kandi kirwanda izindi mare bwije azazumva kuba cyane ibindi byumo byumva ko cyane kusha kwa mwana utangiye amahirwe mu twakita yo kuba ikirwanda mbere yo kumenya ibindi byandi rero mina ni twebwe ababyeyi nabo nabonye hari n'icyemezo cy'uko kuva mu mwaka w'amashuri utaha abanyeshuri bazatangira kwigishwa kuva mu mashuri abanza mu rurimi rw'icyongereza n'icyemezo cya leta ariko ntekereza ko mwebwe wenda iyo bibahira mwajyaga kubikora ukundi kuko ngira ngo mwakabaye mwifuza ko ikinyarwanda aricyo gikomeza nk'uko byari byarategetswe hariho kintu cyafashe cy'uko umwana ahabwa amahirwe yo kwiga mu kinyarwanda mu mwaka wa mbere amashuri abanza wa kabiri n'uwa gatatu hanyuma akaza gukomereza mu zindi ndimi mu wa kane ariko kubera ko hari agahinini nagiraga yagaragaye ko umwana agahita atangira umwaka wa mbere ni ukumwe ngari ikinyarwanda zina ashaka ari umwana arungutse mu mutwe bishobora kuba byaratoye wenda imbogamizi cyangwa se impungenge abantu bo bakitegana kuna none amaherezo ari ukubera kwiga mu gifaransa ntamutangira hakikara mu gifaransa ye ariko yaba yirwe yeneye nayo nta burenganzira bwe nabwo wari bukwiye kubahirizwa akaba yakwiga kingwara mbere y'uko ashirikaho hari ukuntu n'abantu batekereza bakavuga bati ariko se buriya ubwo ari mu ishuri reka tuguha amahirwe y'ijana ku ijana mu ishuri yo gukoresha ya ndimi yigamo mu ishuri navamo azabona umwanya wo kwiga kuko
kamenyi ukurwa na ubuze ubisoba azakora akora n'abana bwo kugira ati azabize abantu yanjye n'abishyirwa na azagira ngaho ari kuyize muri mwaka ye ntege cyacyo nako sina sina n'ikintu cyo cyo ariko ari muri cyangwa n'ibyo ahubwo byagira kuca kubera ko nzazi neza azaje kugira ku byo bwihuse kandi bwimbitse gushyira azigiye mu hata atazi ntabi mushinge afite muri iyo kabuki hari ukuntu nitegereje aho ngaho usanga dushyira umuntu mu nzitiro dushyira umuntu ikibazo runaka ariko tumushyira mu bibazo tukamwiga amahirwe yo kwigisha Rwanda niwe akagenda yarangiza amashuri akagenda wenda akaba nk'ubuvuzi mu bushinzwe bw'amashyamba cyangwa se ubuhinzi agasanga abaturage baravukiye mu Rwanda kandi ntabwo twamuteguye mu kinyarwanda ngo abe afite ubuzima ahandi mu kinyarwanda kandi nawe agatanga rimwe na rimwe ngo arabyumva ibyo avuga ariko bikamuvuna bikamuvuna kuko agomba cyangwa agaca amahenda akavuga arashakisha bikamuvuna kuko tutamuteguye bihagije kandi ibyo ni ikosa ryacu cyane ubwo aribye ararengana n'itwe tutashyizeho uburyo kumutegura kugira ngo naho zanda aribyo zakora muntu n'ibindi bitaro bazakorana ukomeje kumva radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turacyari mu kiganiro muri Isanga. Umutumirwa wacu ni Bwana Modeste Nsanzabaganwa, umuyobozi mukuru w'ishami ry'ururimi mu Nteko Nyarwanda y'ururimi n'umuco. Turacyari mu kiganiro ku ngaruka ikoranabuhanga rishingiye kuri murandasi rifite ku muco w'Ikinyarwanda. Reka dufata kandi karuhuko mu kanya turagaruka tugana ku musozo w'ikiganiro. Baramukije bakunzi namwe banywanye ijwi rya Amerika. Mu ntumbero yo kuronka amakuru y'imvaho kandi agezweho dushobora gusangiza n'abanywanyi bose, ni ngombwa ko tubandanya gukorera hamwe mu kuronka amakuru yizewe kandi twosangiza abatwumva. Kubera iyo mvo, ijwi rya Amerika ribasaba ko mwobandanya kudushikiriza amakuru, amafoto, amavideo y'ibibera aho mutuye, aho mukorera, aho mwiga, naho mugendera. Mudushikiriza n'ibindi byumviro n'ivyifuzo mufise byo dufasha kubandanya tubashikira ku nyota y'ibibara jishinga mukoresheje urubuga rwa Facebook VOA Radio yacu canke inomero yacu ya WhatsApp ikurikira agasaraba 1 2 0 2 4 4 1 9 3 1. Ijwi rya Amerika ni radio yanyu. Reka tugende tugana ku musozo. Twari twatangiye tuvuga ku byerekeye imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga n'ingaruka bifite ku muco w'Ikinyarwanda, by'umwihariko tugenda tureba ku rubyiruko ariko tutaretse n'abandi. Reka turebe icyo ishami mukuriye rishinzwe gusigasira umuco n'ururimi rw'Ikinyarwanda ririmo gukora kugira ngo ibi bintu bitabere imbogamizi umuryango nyarwanda. Niki kintu murimo gukora kuri ibi bintu ko mubona ko byaje bije? Ishyamba nyandure iyo urugo rwa n'ubuturanyi bihiye, ikintu cya mbere urwana ku rwawe ukagerageza kurukingira kugira ngo wa muntu afata cyangwa se gutanga igice kimwe no kudafata hose. Ni icyo dukora niyo niyo ntambwe y'ipusa ya mbere yo kubwira abacu, abana bacu, abanyarwanda n'ibindi bintu mubona kuri Twitter.
yose siko angiliza yose siko mshumbi kama ni nye nyo ziyo uwewe so afuku mungo magamu hawa hawa shumbi ya magamu unge ujenilewe hali ya vune uukwe chana chivune kwa atori ya mwe mchiliyo tushwiti kiliyo chumbi ya kwa chana kwa hali kwa hali kwa hali kwa hali kwa hali mungo magamu wako agora bagamos meia aí o meio meia primeiro a gente diria movendo com internet da filha do buga não é nem nada a gente sempre lembra isso e lembra isso quando a gente não com isso aqui nem tudo porque tem uma coisa ali agora já vou lhe comentar já vou comentar porque ele já decora não é Kwa hivyo kwa kujira nguwa kumwe chari mjiwako kwa mtu wabili mta njiwa na kati mwa mtego wa kumwe na kumwe njiwe ni mkumuji vili njiwe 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 za kutina aho mwenye mwenye fatulieni na mashusu yewe kwa mwa sana njiwa raza nisha waga nisha honga aho aweno kwa njiwe kwa njiwe kwa njiwe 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 kata njiwe njiwe ibyo bintu bireze mu bahanzi bo mu Rwanda muri iki gihe urebye indirimbo zirimo zisohoka ziragenda ziganisha aho ngaho cyane bireze natwe cyane ngo ntiramije ariko nyine tugenda dukumira cyane ariko ugaragara cyane muri ya ndani ngo no guha iyo hashaga neza n'icyo cyose ndabwo yacyo ndahubura ni ijira ryiwe kugwamana iki ndabwo cya corona virus cyaje mu gihe iki cyatu ni muri kwezi komeza cyaje abahanzi manje yaramye ku buri wa kanda tu mu gihe yari akaririmba mu gitaramo abantu bakoranye bishimye agacyura amafaranga akaba ari ejo wari arubukwe kutubanga cyakurinda cyangwa kuvuga amazina y'inka cyangwa agacira amafaranga akabaho bityo bityo cyangwa guwe wenyine akagategura igitaramo akazatunganya abikoresha none rero ubashije agiye gushyira umwaka hari amezi menshi cyane kwa mkwana tatu kujia mpaka ni mkwa muna kineshi ayiche ayiche ye na njiga na mungu mbaki mbe na naore kia njia mungu fuu kujia ngu ndaripu njia ho njia ngu njia ngu njia ngu njia ngu njia ngu njia akomeje ni yazaye ni kamera kugira ngo umwanya wo kugaragaza ibyo bazi abuye bari igikino kitwa iwacu muzika kuri wa gatandatu abahanzi baba umwanya bakaririmba imana cyangwa imana zabo bakitanga abantu bishya bakazi kandi bakuramo icyo yatahaye ariko ubwo urumva ni ukugerageza ukuntu byeze rero aragenda akabona ntabona umukene ariko akeneye kubaho akareba akavuga ajya kuririmba inga ndeba ari imbeho zumva akareba kuruta ikintu buriya kikurura abantu nikiriye ari urubyiruko ndetse na benshi bashyigira mu ishuri kubera icyorezo bagaragaza atandatu mu rugo hari aho
Bwana Modeste Sanzabaganwa, umuyobozi w'ishami ry'ururimi mu nteko nyarwanda y'ururimi n'umuco, urakoze cyane kuri uyu mwanya uhaye Radio Ijwi rya Amerika. Urakoze cyane Jose. Nshimiye namwe mwese mwakomeje gutega amatwi ikiganiro muri Sanga, nabiseguraho ko tutabonye uburyo bwo kubaha ijambo ngo mubaze cyangwa mutange ibitekerezo nk'uko bisanzwe, kubera ko ibihe dukoreramo bidasanzwe. Gusa ndabibutsa ko mushobora gutanga ibitekerezo mukoresheje adresse yacu, radio yacu voa@gmail.com. Muri Sanga y'umunsi